Isa yine ni minota 16 nibwo twari tugeze mu biro by'akagari ka munanira ya mbere mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge aho abakozi bakoreye kampani y'isuku ya Koseni ikorera muri uyu murenge bari bari mu gise n'ubwumvikane hagati yabo n'umukoresha wabo Benimana Leo bavuga ko ngo batungwe nuko birukanywe nyamara ibijyanye n'umushahara n'ibindi bijyanye n'ibyo bagombwa mu kazi birimo amafaranga biteganyirije hejo heza bakirukanwa nta n'umuhawe nayo kugura igitunguru ku ruhande rw'uyu muyobozi wa Koseni nyuma yuko abonye itangazamakuru rihageze yavuze ko naramuka abonye kino kibazo gikizwa hagaragara ngarajyana itangazamakuru mu nkiko niwe umunyamakuru ugiye ntarashaka gufata sirvupe Aha ni naho yahise yikubita arasohoka aragenda umuyobozi w'akagari aramuhamagara ngo nagaruke barangize ikibazo cy'abakozi nyamara waterera gati mu ryinyo ubundi niko kwinjira muri iki gipanga akoreramo asaba umuzamu kudufungirana ngo ntihagire ukandagizamo ibirenge Aha nibwo twahise dutega amatwi bano bakozi bakoreye iyi kampani ya Koseni mu marira menshi n'agahinda bagira bati mu basezeye bagenzi bacu bagiye batubanziriza nta mukozi ujye uvamo hano ngo agaruke bamuhembe nubwo yaba yanditse yasezeye nibajya bamuhemba iyo uteguye kwirukana kugabanya abakozi utegura n'amafaranga abahemba twebwe aratubwira ngo nitugende tugende ataduhaye amafaranga tuzagaruka tuvuga ko tuje kwishyuza iki Njye ndi kwishyuza amafaranga nayimaze 39,800. Niba atatwishyura turamba turiyambaza izindi nzego. Kuko umuntu aba yarakoze ava mu rugo aryaje gukora. Ntagava mu rugo kugira ngo aza akine n'abakire. Nakoze mano muri Koseni niwe nikoreye igishingwe. Nasize abana mu nzu. Nanjye guhembesha ngo n'amafaranga ahari. Kandi abandi twakoranye baduhagaritiye hamwe babahaye amafaranga batashye. Baduhagaritse ku itariki 21 z'ukwezi kwa cumi kandi kigaragara cyo iyo uri umukoresha ukirukanye umukozi ugomba kumuha amafaranga agezemo akigendera none bayatwima yatubwiye yuko ngo tuzaze ejo ngo akayaduha kuko yabonaga ko turi benshi twanze kuyasiga aratubwira ati muzagaruke tumubwira ati basi duha urupapuro rwemeza yuko ejo uzayaduha agezemo atubwira ko azaduhembera imwe n'abandi ku itariki 10 kandi twahagaze ese mu iyo za tariki 10 turaba turya iki kandi tutari mu kazi ke aje avuga yuko tuzongera kugaruka mu kigo cye twege turasaba amafaranga yacu agezemo ubundi tukigendera nta kibazo ushinzwe imibereho myiza muri kano kagari ka munanira ya mbere mu ijwi ryashimangira ko kino kibazo bakimenye ndetse n'uyu muyobozi wa Koseni ngo akabandikira ko ku munsi w'ejo tariki 26 tubona abakozi bazahembwa ngo ariko nibiramuka birenze haziyambazwa izindi ngufu z'ubuyobozi murakoze ni kwa mukanagarara se akandi HD wa kagari ka munanira ya mbere ikibazo rero cyabayeho mu gitondo nibwo nakimenye ko abakozi babirukanye batabambuye hanyuma ubuyobozi bwa Koseni buza mu kagari turavugana mvugana n'umuyobozi wabo mvugana n'abakozi birukanye ariko umukozi umuyobozi wabo yari yemeye ko ejo azabishyura hanyuma turanabandikisha nibwo rero icyo kibazo rwo twari tukimenya mu gitondo twamwandikishije hanyuma yemera ko ejo azabahemba abakozi mu gitondo nibaza bakavuga ko batabahemba icyo gihe natwe data tubareba tubikomereze hejuru y'inzego zikuriye aba bakozi bavuga ko nta kizere namba cy'uko bashobora kuzikora ku munwa ngo bitewe n'uko uyu muyobozi wa Koseni bwana Leo ngadahwema kubabwira ko ari umupolisi ngo kandi uwashaka kumushyira hanze ngo yamufungisha nazanasohoke ngo dore ko n'urwandiko we yandikiye imbere y'ubuyobozi ruvuga ko ngo bazahembwa tariki 10 z'ukwa 11/2022 hakibazwa niba aya mafaranga ashobora kuzaza kuramira umuzima cyangwa uwapfuye bikakuyobera Arenze rwose birenze n'agahoma mu. Nk'ubu njye nkoze kandi ukaze imyaka 12. Nta kontara, ntacyo. Nta n'icyemezo cyemeza ko ndi umukozi wa Koseni. Uretse ino sarubiti. Ni yemeza ko ndi umukozi. Ubwo rero noneho kandi sarubiti aragifata ibihumbi 8. Noneho ubwo ngubu yagiye kwirukana umuntu. Ya sarubiti arayimwaka kandi yarayishyuye yaya amavimu. Ubwo rero ikibazo dufite
aduhagaritse mu kazi adutunguye ntabwo twari tubizi ikibazo dufite cyane ngo batuvugire rwose baduha amafaranga yacu azaduhemba ku itariki ngo 10 z'ukwa 11 abandi barakora twe turahagaze turabaho dute turarye iki abashaka gutaha barategesha iki umuntu yaguhagaritse ku kazi ntabwo twakwigenda ukagenda neza twebwe no kuza hangaha bibaye nk'impaka imodoka tuyibanira hano bayisubizayo bijya ku kagari umunsi yavuze ntabwo ariwo akomeje ahubwo yiyandikiye inyandiko ze ashyira hariya nyine ngo yaducitse yawe dukanisha ko ariwo yahoze ari umupolisi ngo ari iki ngo nta muntu ngo yagufungishije ntabwo ushobora kuvamo niyo mpamvu yo kuvuga ngo ngarahamagaye abayobozi ngo baze batujyane yamanje no kujya gushakisha hano abanyirondo ngo badufate ndavuga ndi ntabwo umunyarondo yazamfata narakoze hano utanyishyuye ikibazo cyo kwamburwa kwabo bakozi bakose ni bavuga ko iyi kampani yabigize umuco ubwo baraba bahanaguwa amarira ku maso ubuyobozi bukabatabara nk'icyifuzo cyabo bakabasha kwirengera mu gihe ngo bamaze no kwirukanwa mu kazi tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya cata ni nkuru ya Remi Ngabo nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mubirigi Zakaria n'umusaza uri mu kigero cy'imyaka 74 atuye mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Cyanika. Uyu musaza avuga yuko ngo nyuma yo gufunga igihe kinini muri gereza maze ngakigera mu rugo rwe asanga ngo bashakanye yaramaze kwitaba Imana. Uyu musaza avuga ko ngo yaje kugira igitekerezo cyo kongera gushaka undi mugore nyuma yuko n'abana yabyaye gusa ngo bari baramaze kubaka ingo zabo. Nyamara ngo uyu musaza ngo yaje kubona umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 25 ugeze aya magingo ngo ntibashaka kabana n'uyu mukobwa. Uyu musaza avuga ko ngo impamvu abana be bari kwanga yuko ngabana n'uyu mukobwa ngo byatuye nuko ngo yaje kwagezaho igitekerezo yuko ashaka gusezerana n'uyu mugore byemewe n'amategeko kugeza naho ngo yaje kujya kwiyandikisha ku murenge wa Cyanika ngo bamusezeranye n'umugore we nyamara ngo abana be bakajya kumukuza ku rutonde yuko ngo adashaka yuko yabana n'uyu mukobwa. Ikibazo ufite agiye muri gereza kwiye muri gereza sangira kwiye sangiziri yongindi mba munza mezi agira ku munani cye nyine nivomera ituzi nitekera nihingira abaturage bandwanaho banshakira umufasha bamaze kumushakira umufasha ubu wanderaje abana banjye bamukuramo bagira dushaka icyo kera mu rugo rwacu baramwirukana abana banjye nibo bamwirukanye bamaze kumwirukana ubwo noneho rero ngo nundi uje noneho we arabananica baramwirukana aranga arabananica ubwo rero nshaka ko ubu mbese aratwite nashaka ko kumutunga mu buryo bwemewe n'amategeko ntabwo ushaka gutunga umuntu utemewe n'amategeko ubwo nje rero kwiyandikisha baranyandika bamaze kunyandika basha n'4,500 icyambwe mu cy'ubupfakazi ndetse basha n'4,300 yongeraho ngo y'impapuro ubumwe wenda bitanga nje kureba ku rutonde rw'abiyandikishije sanga sindiho ati genda ubanze ukemure ibibazo biri imuhira ndakemura ibibazo biri imuhira ko ntamwe abonse bashatse ko nta mwana uri mu ruhira ko mbahamagara ngo baze mbahe iminani niba bayishaka cyangwa se niba bashaka ibya nyina ngo baze na mbibahe ariko nk'ubu dusezeranye turi mu mategeko bakiyangira. Nyirangenda hayo Pelagie n'abagana na BTN TV avuga yuko ngo uyu musaza uri mu kigero cy'imyaka 74 ngo yaje kwemera yuko ngo babana nyamara ngo abana be ngo kugeza aya magingo ntabwo bashaka yuko ngo abana nawe kuko ngo bari kubona yuko ngo ibyo ari gushaka ngo ari imitungo yari yambwiye nyine ko azashimisha akashyira nanjye mu mategeko se nyine twarabanye rwose mbere data aho data atabaye yarahabaye ndangije rero aranyishakira ati ngwino rwose ujye unfomera n'utuzi ati barantaye bose nta muntu n'umwe tukibana ubwo turabanye neza rwose nta kibazo kisha ubwo nyine ngo baramwanditse bamucaye amafaranga ubwo nyine yaje ejo bundi aje kureba asanga ntituri abana be ngo ntibashaka ko nahava. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga yuko ngo ikibazo cy'uyu musaza n'uyu mukobwa ngo cyagakwiye guhabwa umurongo dore yuko ngo batagakwiye kuba babuzwa amahirwe yo gusezerana byemewe n'amategeko kandi basanzwe bikundanira ikabayobera. Yewe navuze ngo umuntu yikundaniye n'umuntu ubwo barakundanye
nyine ntabwo wabafata wajyamo ubatandukanye kandi barabaye umwe amabanga yabo bayaziranye. Mubirigi n'umugore basaba yuko ngo ubuyobozi bwa gakwiye kubashyigikira maze bagasezerana byemewe n'amategeko, nyuma yuko ngo umugore yari afite yavuye muri gereza maze ngo agasanga yaramaze kwitaba Imana, kugeza amagingo avuga yuko ngo uyu mugore ariwe basaba abana mu rugo rwe ndetse ngo anamutwitiye n'umwana, kandi ngo abana nanone yibarutse bakuru nabo ngo bamaze gushinga ingo zabo ndetse ngo yabahaye n'iminani. Bambwiye ko ikibazo akinkemurira umuyobozi w'akarere ngo yakome yakinkemurira nicyo ntegereje ko agikemura ngo nikimunyangira nzakimugezeho. Ubwo nyine nibakomeza kubyanga se ubwo byagenda bitari nkawe ngiriye na ko bufasha nyine nanjye nkamura mu mategeko. Ibi byaje gutuma ku murongo wa telefone umunyamakuru BTN TV avugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Cyanika, tumubaza impamvu yo kwiye umusaza ku rutonde. Uyu muyobozi nawe yaje kudusubiza agira ati urutonde rwo nta nubwo yari yarugezeho kuko ruse basigaye biyandikisha muri sisiteme. Yego. Ahubwo impamvu yatumye sisiteme itamwakira yashaka gushyingirwa ariko atarandukuza uwo wapfuye. Hanyuma ejo bundi yaranabikoze azashyingirwa mu kwa 11 niho twamukije. Ngo iby'abana byo ni impamvu bavugaga y'imitungo ariko byo babasobanuye ko atari impamvu yatuma adashyingirwa. Yego. Kuko abana ni bakuru nta muminero urimo nta wakire rurimo kandi yabahaye n'iminani umutungo rero usigaye n'uwe nta mpamvu yatuma. Uyu musaza Mubirigi Zakariya afite imyaka 74. Uyu mukobwa bashakanye kugeza kuruba n'abana ndetse akaba namutwitiye umwana afite imyaka 25. Uyu musaza akaba umurusha imyaka 49 ariko akavuga yuko ngo impamvu bashakanye ari uko ngo yavuye muri gereza afunguwe maze ngo agasanga uwo bashakanye yaramaze kwitaba Imana, akifuza yuko rero ngo nawe yahabwa uburenganzira maze ngo akongera gusezerana n'umugore bari kubana ku Jesus. Iyi ni BTN TV ngendi mahoro Samsoni. Aha ndi mu murenge wa Cyanika, nkaba ndi mu karere ka Nyamagabe, ndi mu ntara y'Amajyepfo.